ahubwo umurimo w'Imana Imana yarawutangiye. Abanga kuri iyi mihanda bambaye imisaraba baza bagahanura Imana yavuze, Imana irimo irabagaragaza, irimo irabashyira hariya, irimo irarobanura. Ni ukuvuga ngo rero bo ni ukuvuga ngo umuntu urimo neza agiye kugaragara n'umuntu utarimo neza ubyiyitirira nawe uri mu bantu bagiye bahanura ko bagiye gufunga insengero mu bihano mu bice bitandukanye mu byumba abantu benshi bakabipinga ati wamuvangirwa we ibyo rero byabishoboka utunyama insengero zizafunga urangije uravuga ati nyamara uretse no gufunga nizo bazasenya. Twaguhamagaye twakuzanye hano uduhaye makuru neza ubundi Imana yakubwiye ngo iki kugira ngo abantu babyumve neza ko tuba tushaka yuko abantu bagenda bamenya ibihe uko bigenda bikurikirana bagete n'ibiki kintu gisohoye bababwiye ngo ngewe ndi umuhanuzi uhanura ikintu nzasubiramo naba ndi imbere y'amategeko bakimbaza cyangwa n'umuntu akimbaza ntagisubiramo nk'uko nakivuze. Ibyo nibyo navuze. Nababwiye ko hari insengero 1002 ADPR ifite cyangwa mwizo nsengero ADPR ifite harimo 1002 bagiye gusenya. Narabihanuye nabihagaraho n'amaguru yanjye. Mu nsengero ADPR ifite mu gihugu bagiye gusenyamo insengero 1002. Ubwo buhanuzi narabuhanuye pe narabuhanuye. Kabiri ndongera mpanura Izayi, mpanurira Izayi ndamubwira ngo araramangariza n'abashumba baye barabaye nk'amagufa yumye, ndetse mbwire n'abadiyakoni mbwire n'abakristo mwari mwarabaye nk'amagufa yumye. Ariko Uwiteka mwumva ukuntu avuganye namwe yemwe mwamagufa yumye mwe, dore Uwiteka arongeye abatekerejeho. Imana igiye kubasubizamo umwuka ngo mwongere mubeho. Haleluya. Uwiteka avuganye nawe tarabone kitayavasiri, avuganye nawe ngo dore arongeye yagushyizemo umwuka, arongeye yaguteyeho umubiri ni Imana. Urabyumva neza? Izi nsengero zafunzwe ni Imana. Ubundi aka ni akanya Imana ibahaye ko kugira ngo bitekerezeho, urumva bikosore mu mitekerereze yabo. Aka ni akanya Imana ibahaye ngo bitekerezeho abayobozi b'amadini. Yego. Nuko ngo umwuka w'Imana wamanukiye muri RGB bakiri muri ubu buzima bwo mu isi hano. Imana ishobora kubakoresha nabo. Kuko Bibiliya ngo nzahagara ku bitugu by'abapfapfa ndangurure mbwira ubwoko bwanjye. Urankurikiye neza? Aba bantu rero bafite imitima mibi ubona baza ahangaha bakati iravuze, nta wabatera amabuye. Ishobora kuba yahagaze ku bitugu bye ikavuga kugira ngo hagire n'undi muntu wivira hariya mu buzima bw'ibyaha. Yego. Sibyo? Ku munsi w'imperuka, ku munsi w'amateka, Imana nibwo izarobanura bitewe n'ibyo umuntu yakoze igiraho imushyira n'igihano imushyira. Ariko ndi kwibaza ikibazo muri iyi minsi, ese nimye ko izahagarara ku bitugu by'abapfapfa ikavuga ikarangurura ikaburira ubwoko bwayo. Ugushatse kuvuga ngo nitubona umwe muri abo ngabo wagiye mu ntege nke tuzamenye ko ari umupfapfa yakoraga Imana ihagaze ku bitugu bye. Yes. Nubona uwo nguwo yagiye nyina ahanura agakora n'ibyo, akaririmba akora n'ibyo, akaba umudiyakoni akora n'ibyo, akaba umushumba akora n'ibyo ngibyo. Urumva? Yego. Jya umenya ngo Imana imuhagaze ku rutugu. Icyumva icyatumye izi nsengero zifungwa nuko si ibyaha, ntago ari ibyaha, ahubwo ni amanyanga byari bizirimo. Ni amanyanga y'abayoboye izi nsengero bari bafite. Kayitesi yagiye gushyiraho Izayi
ibyari bimazeho iminsi byari bimeze gute? Ni urugero ntanze, sinshatse kuvuga abantu mu mazina, ariko birazwi. Mbere y'uko Izaya ajyaho ngo ayobore itorero rya ADEPR, ibyari byarabanje ntimubizi. Ndababaza, ahubwo no mudamu ayobowe n'umwuka w'Imana 100%, sibyo? Kandi n'abandi bavuze ngo urabuzeho, hari umugambi yari afite, Satani amugendereye yaragiye kumuvangira, agafata abandi bantu akabirukana bataruzuza n'imyaka y'izabukuru. Imana niho yamubwiye ngo asigeho, areka abantu b'Imana bakomeza umurimo wayo. Nabikora azahura n'ibibazo. Izaya azahura n'ibibazo nuramuka wongeye gufata abantu ukabirukana. Mushobora kuvuga ngo none se izi nsengero zizasenwa? Bazajya bankurikiye muri aka kanya, abantu cyangwa badukurikiye muri aka kanya, inama naha aba bantu ni ko umuntu agomba gukora icyiza kimurimo. Urumva? Icyiza kimurimo agikomeza agikore, ari mu nzu y'Imana, ari mu buzima busanzwe bwo hanze mu muryango, akore ikintu cyiza. Urumva? Ndabwira abakristo, reka ngusuze kandi nkwifurize amahoro y'Imana ndetse n'imigisha turuka ku Uwiteka Imana. Wowe udahwema gukurikira ibiganiro byose bica ku Musaraba TV, reka mvuga ngo ineza y'Imana ibane nawe kandi umugisha w'Imana ukomeho ndetse n'abawe bose, hafi na kure aho uherereye mu bihugu bitandukanye, akamvuga ngo amajyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba ndetse n'ibengera bwaryo. Mwese ndabasuje kandi ndabakunda, ndabazirikana umunsi ku munsi, kuko namwe munyereka ko munkunda kandi mu bikorwa mugenda mukora byose bingero kandi birashimisha. Reka mvuga ngo Imana y'amahoro rero ibahe umugisha kandi ibagure mu byo mukora byose. Uko kwiza kw'Imana kubane namwe. Ushobora kuba ufite ibibazo bitandukanye, intambara zitandukanye z'uburwayi, ibigeragezo bitandukanye, turi mu isi dufasha igihe mu ntambara, ariko reka mbabwire ngo muhumure. Uko byari bireje nusubiza amaso inyuma urasanga ukuru uyu munsi biruta ejo hashize. Ibyo rero bigutera icyizere cyo kubona yuko ejo none ari heza cyane. Wongerere ugirire Imana icyizere. Nkunda kubabwira ngo niko ijambo rivuga ngo ahari kurira kwararira umuntu, ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga. Hari impundu zigiye kuvuga ku buzima bwawe, wowe unteze amatwi ubona byacitse, oya ntago byacitse. Iyo ubona byacitse ari akantu abantu bajya bavuga ngo njya nkumva mu bakozi Imana batandukanye ngo iyo byacitse ngo mu ijuru bagiye kubidoda. Ntago mbizi aho bagakuye, ariko nshatse kuvuga ngo iyo ubona byacitse mu ijuru bari kwiga ku cyo bagiye gukorera. Ihangane ukomere, ejo bizagenda neza. Nkunda kubwira kandi nawe ufite umunezero uri gukora bikabona birakunda, biremera, akazura gafite umunezero, biragenda uko ubyifuza byose bikugenda neza. Reka nkubwire ngo ibyo ntibibe impamvu yo gutukisha izina ry'Imana cyangwa se gutera Imana umugongo, ahubwo bibe impamvu yo kugira ngo Imana yamamare muri ibyo ngibyo yakoze. Nuko ninjira mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi rero, nuko ninjira nagusuzaga ngo hane ikaze. Ndi kumwe n'umukozi w'Imana, n'ubwa mbere tumwakiye ku Musaraba TV. Bya byose ko bishobora kuba atari ubwa nyuma arabonekaho. Musaraba TV murabizi ko Musaraba TV ni umuryango, isange mu muryango. Reka rero muhe ikaze ku Musaraba, ariko kandi namubasuhuriza. Ndakwakiriye mu izina rya Yesu. Nawe turakwakiriye. Nje ndi mu rugo. Tuguhaye karibu twese, ubwo tuhaye karibu. Nende ko gupresenta mu muryango w'Umusaraba TV kugira ngo baguhe ikaze. Ndabasuhuje mwese, abadukurikiye mwese, Imana ibahe umugisha. Ni umukozi w'Imana. Umukozi w'Imana. Hano rero hano wirekure, twe tuba twirekuye. Yesu yarabirangije ku musaraba. Ni Profete Etienne, umukozi w'Imana. Etienne niwe tugiye kugana muri kano kanya. Etienne, amakuru yawe? Amakuru ni meza, ndashima Imana. Umuhanuzi w'Imana Etienne.
porofete Etienne. imana iraguhamagaye. Imana yarampamagaye. Etienne, Karama. imana yaraguhamagaye, yego nibyo, ariko kandi abantu benshi bavuga ko imana yabahamagaye. Ikitwereka cyangwa se kibutubwire ko imana yaguhamagaye ni ikihe? Ikinyereka cyangwa ikibereka ko imana yampamagaye niko nta wundi mvuga ari imana. Kandi iyo umuntu yahamagawe aba yarahamagawe nyine. Kandi ijambo rivuga muri Bibiliya ngo abavuga mana cyangwa se data siko bose bazagerayo. Yewe numvishe ijwi ry'Imana nditaba. Nuko ngo nitabye Imana nyine. Nge nitabye Imana. Yego. Wumvishe ijwi ry'Imana uritaba. Ariko riguhamagara ntabwo twari duhari. Ntabwo mwari muhari, iyo ni ibanga ryanjye. Yego. Aka kanya ntabwo navuga ngo yambwiye ibi. Ariko yarampamagaye nanjye nditaba. Irambwira ngo ningende mbwiriza abantu ubutumwa bwiza. Sibyo? Yego. Imana yaguhamagaye, imaze kuguhamagara uritaba. N'ikimenyimenyi uyu munsi niko yantumye ku Musaraba TV. Yego. Urakoze cyane. Yantumye ku Musaraba TV. Yagutumye ntago witumye. Ntago nitumye. Urakoze cyane. Yego. Imana yaguhamagaye uritaba mu gihe tutari duhari, ariko icyo tuzi cyo utubwiye yuko Imana yaguhamagaye. Etienne, utubwiye ko uri umukozi w'Imana, uri umuhanuzi w'Imana, Imana igiye gutuma ukagenda ukavuga bitewe n'ibyo yagutumye. Yego. Muri ubu buzima tubayemo, tubyita muri iyi mihanda cyangwa se muri ubuzima bwa gikristo, tujya tuhura n'abakozi b'Imana benshi batandukanye, bakatubwira ngo Imana yadutumye, turi abakozi b'Imana, ariko ejo gatoya tukibaza nimba ari wa wundi, bitaducanga bitewe n'ibyo ari gukora, bitewe n'ibyo ari kuvuga, bitewe n'ibikorwa bye. Wowe uzanye iki? Ni iyihe ntwaro uzakoresha kugira ngo aho abandi bagutazahagwa, ibyisha abandi bitazakwica? Ugiye gukoresha iyihe ntwaro muri uwo murimo Imana igwamagariye? Reka dusome ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana nibwo buhanuzi. Uretse turarisoma mu kanya. Oya, nagira ngo turiganiriremo. Ndaje ntabwo reka turacyari kugusuhuzanya. Iyi mihanda ni danje. Turacyari kuganira. Imihanda ntabwo yoroshye. None ni irihe banga uzakoresha rero ko imihanda itoroshye? Kandi hari umuntu twaganira atubwira ngo aho umuntu runaka yaguye nanjye nahagwa, nawe wahagwa. Icyishe runaka nawe cyakwica, kuko cyamugenzaga nawe kiracyakugenza. Ahubwo ndi kumara kuvuga nti ko bizi yuko aho runaka yaguye nawe bishobora kuba uhagwa, aho runaka yenyereye agatsikira shobora kuba yaratsikiye akavunika cyangwa ntavunika akavunika, ariko tubona ko yaguye yanyereje. Ko ubizi, ufite amahirwe ko hari ibyo uzi. Ni irihe banga uzakoresha, cyangwa se ni irihe ntwaro ugiye gukoresha kugira ngo utazagwayo? Yewe hari akantu ushaka kubanza kuvuga aka kanya. Nta muntu n'umwe utagwa. Urumva? Kuko ijambo ry'Imana rivuga ko isi igushije ishyamba ubwo umubagize gute amanukiye mu isi. Umuntu rero hari ibintu bitatu umuntu arwana nabyo mu buzima bwa gikirisitu. Ubu buzima bwa gikirisitu kububamo ni imibare. Sibyo? Bisaba gutekereza cyane, bigasaba imibare. Kuko isi n'umubiri ndetse na Satani, abo nibo banzi b'umuntu. Isi, umubiri, Satani. Utagiye ugira imibare mu ibyo bintu uko ari bitatu, birangira urangiye. Bijye imibare birakunda. Iyo ugize imibare ubundi ugasenga, ukavuga ati aha hantu ushobora kuhagwa, n'aha ngaha nshobora kuhagwa. Tubyita amakenga. Ni amakenga ubundi. Tubyita amakenga. Ni amakenga. Iyo utagize amakenga muri iyi nzira ya gikristo uragwa byanga byakunda. Bisaba kugira amakenga. Tutatangiye ikiganiro cyacu, hari abakozi b'Imana usanze muri iyi nzira. Reka mvuge ndakoresha ijambo imihanda cyane, kuko ni imihanda nanjye niyo ndimo kumva. Niko bari kubyita. Ntago nzi imihanda iyo ari, reka tugende mu cyo kuvuga cyo bitewe n'abatuga kugira ngo baze kumva. Hari abakozi b'Imana bagutanze muri iyi nzira, ariko ukabona yuko bamaze kumera nk'abandi bose. Kambivuga ko ntago ndi guca urubanza bitewe n'imbuto bari kugenda batwera, kuvuga bati bameze nk'abandi bose, batangiye kumera imvi z'urutarutaro. Urabagira ihe nama mbere ko twinjira mu kiganiro?
natangiye nkubwira ngo muri iyi nzira nta muntu n'umwe utagwa, umuntu wese yagwa, kuko bireba ngo n'uhagaze yirinde atagwa. Ni ukwirinda nyine, ni ya makenga. Rero nkaba nsaba umuntu wese uri mu iyi nzira ya gikristo ugana mu bwami bw'Imana ko yakagombye kugira amakenga, kagira amakenga ugasenga, ukirinda. Byanga byakunda Imana iragutwara ikakugeza aho ugomba kugera. Uvuze ngo muri iyi nzira nta muntu utagwa, ariko se tureka abantu bagwe? Ntago twakwishimira ko abantu baguye, ariko wibuke ko Bibiliya ivuga ngo hari ijambo nasomye muri Bibiliya rivuga ngo umukiranutsi w'Imana naho yagwa azongera abyuke, ntazarambarara. Yesu buriya umuntu wamenye Imana uko byagenda kose, ibyo yajyamo byose, umuntu wagendanye n'Imana agakorana n'Imana, ntabwo Imana ijya yemera kumuhomba. Urumva? Yego. Etienne, umuntu wagendanye n'Imana umukiranutsi naho yagwa ntihazarambarara, ndabyemera. Ariko hari ijambo riri kuvugwa cyangwa se rihari muri no minsi bavuga ngo irondo ryivanze n'ibisambo. Muri make ntabwo turi kumenya ngo igisambo ninde, irondo ninde. Ntabwo turi kumenya ngo isaka nirihe, urukungu nure, ko ntabwo birakura ngo bigege cyo kwata bitandukanye. Yego. Nshatse kuvuga iki? Hari abantu muri uyu murimo, yego, bazavuga ngo irantumye Imana itabazi. Tubona ko ari abakristo nyamara ijuru itabazi, nta byangombwa by'ijuru bafite, ariko bambaye umwambaro wa gikristo, bambaye n'imisaraba, barayigendana, barayibwirizanya, barayihanurana. Ko twamaze kumenya ko ari ababigura, twamaze kumenya ko barangiye bahanura bigakunda. Bose iyo tubarebye muri icyo kintu cyose tubona ko ari abakozi b'Imana, ariko ntabwo tuzi gutandukanya ngo irondo umunyendo nuwuhe, igisambo nuruhe, kuko igihe cyo kuya kitaragera. Ntabwo tuzi gutandukanya ngo urukungu ni runaka, isaka ni runaka. Ntabwo biragiye igihe cyo kugira ngo nyiri umurima beto abigabanye. Nuvuga ngo umukiranutsi naho yagwa, hari igihe azagwa twamwitaga umukiranutsi, kumba ari Imana kugira ngo igihe cye cyeze irarobanuye. Twabate nyamara we yari umukiranutsi azagaruka, kumba Imana mu kazi kayo. Cyane ko mu mazi iminsi muhanura uri umuhanuzi, nubwo tutakumenyeye muri no mihanda, ariko amakuru dufite kujya hano ahantu hatandukanye turabizi. Mu bantu bahanura ibyo bintu baba ngo Imana ije kurobanura, nawe urimo. Ndimo. Sibyo? Imana ije kurobanura kuko hari ibyivanze, hari ibyanyuze mu madirishya bitaciye mu muryango w'intama. Yego. Bishatse iyo uhanuye ngo Imana ije kurobanura intama mu ihene, bishatse ko hari ihene zagiye zivanga n'intama, kubitandukanya biratunanira. Ibirura biragenda imbwa zagenda zivanga n'intama kugira ngo tumenye nuko tuzateramo ibuye kikabwejura, cyabweje ngo n'umukiranutsi waguye, kandi cyabweje kumbi cyari kibwa cicaye mu ntama, duteye kirabwejura, kibweje ngo rega ngo ari umukiranutsi, ngo yagize intege nke, kandi cyabweje Imana yacerekanye. None ni gute uri kumbwira yuko uri kumbwira ayo magambo, urayahuza gutera ibyo bintu mvuze? Reka mbanze nkubwire Nepo, ngewe ndimo ndabona ahubwo umurimo w'Imana Imana yarawutangiye. Abangaba kuri iyi mihanda bambaye imisaraba baza bagahanura Imana yavuze, Imana irimo irabagaragaza, irimo irabashyira hariya, irimo irarobanura. Ni ukuvuga ngo rero bo ni ukuvuga ngo umuntu urimo neza agiye kugaragara, n'umuntu utarimo neza ubyiyitirira nawe agiye kugaragara. Reka nkubwire ahantu azagaragarira uyu muntu, uzamubona mu kabari, ubona nabyinana amacupa ya mitsingi ku mutwe, ubona arimo kubyinisha indaya ahangaha hepfo ko hasi kitu mu kabari hano. Urumva? Ari umuhanuzi, ari umuhanzi. Urumva? Abo ngabo rero bari barabyigize. Kuriya niko kurobanura kw'Imana. Urumva? Yego. Nuko nguko. Yego. Abo ngabo ugize amahirwe wenda ko wabonye afite indaya, hari n'abari kwikorera mu ibanga Imana ishobora kuzerekana. Ndi kwibaza ikibazo nzi kwibaza rero ni iki ngiki nshaka kudusubiza muri kano kanya. Turi kujya kuba tukubona wenda
wihagaye ko ugiye gutangaho urugero sibyo. Etienne twabona nk'umukozi w'Imana, uyu munsi hari akantu kamonetseho kamugaragayeho k'intege nke k'imbuto mbi. Kumbi hari ijambo rivuga ngo murabikura nka kwihorera ukibwira ko mpanywe nawe rwose, kumbi ni Imana itwikuruye. reka nkubwire rero wa mugabo we, hari umunsi w'urubanza sibyo, muri cya gihe cy'urubanza Imana yashyizeho izacira abantu. Bibiliya iravuga ngo buri muntu wese azahemberwa ibyo yakoze. Niba waraje muri uyu murimo w'Imana ukawukora neza uwukunze, urumva ntuwukoreramo amafuti, byanga byakunda n'imirimo yawe akaba yarabaye myiza, aho bizakwerekeza ni mu nzira nziza. Ariko niba waraje muri uyu murimo, ndavuga no muri cya gice cy'abantu babi twabonye, kuko abantu babi babaho, ntago mbeshya, hari abantu beza hari n'abantu babi sibyo. Urankurikiye neza? Ndakumva. Rero uyu nawe wakoze nabi, uyu ufite umutima mubi, uyu muntu ufite umutima mubi wera imbuto mbi, ugenda akikorera ibye hariya sibyo. Mu gihe bakiri muri ubu buzima bwo mu isi hano, Imana ishobora kubakoresha nabo, kuko Bibiliya ngo nzahagarara ku bitugu by'abapfapfa ndangurure mbwira ubwoko bwanjye. Urankurikiye neza? Aba bantu rero bafite imitima mibi, ubona baza ahangaha bakaba iravuze, ntawabatera amabuye, ishobora kuba yahagaze ku bitugu bye ikavuga, kugira ngo hagire n'undi muntu wivira hariya mu buzima bw'ibyaha. Yego sibyo. Ku munsi w'imperuka, ku munsi w'amateka, Imana nibwo izarobanura bitewe n'ibyo umuntu yakoze, igira aho imushyira n'ijyana imushyira. Ariko ndi kwibaza ikibazo muri iyi minsi, ese nimba tuzategereza uwo munsi w'amateka ko utazigiye uzabera, abantu ntibazaba baratagangaye, ahubwo bamwe bazaba baranapfuye. Mpamvu mbivuze umubi aje avuga ngo uwanduye agumya, nimba umuntu agumya akagumya akavuga ati n'urugero reka mgiye kuri ntuza yanyu iravuze kandi itavuze, agamije kwiba abantu, ko abantu benshi banyuza muri icyo kintu baba bagamije kugira ngo bagire icyo indonke babona, biba abantu. Nimba tuzategeza uwo munsi w'imperuka kugira ngo Imana irobanure ibyo bintu, abantu bazaba basigaye ko n'umwenda bazabamba bazaba barawutanze, igihe bitaraba, nicyo kuvuga igihe bitaraba, turamenya gute umukozi w'Imana n'utari umukozi w'Imana? Ingero zose nakunze gutanga urugero muri Bibiliya. Hari ijambo nigeze nsoma rivuga ngo icyo gihe umunsi w'amateka cyangwa umunsi w'urubanza, ngo abasinziriye mu bituro bazakanguka, ndetse n'abazima bazaba bakiriho bose bazaba bari aho ngaho. Nibwo urubanza ruzajya gute? Ruzaba rutangiye. Ariko igihe cy'urubanza ni cya gihe abandi bapfuye basinziriye mu bituro bazaba bakangutse. Yego, uwo ni umunsi w'amateka. Naho ubona uko nguko baza bakora ibyaha, abahanuzi, abavugabutumwa, twabonye ko izahagarara ku bitugu by'abapfapfa ikavuga, ikarangurura, ikaburira ubwoko bwayo. Ugushatse kuvuga ngo nitubona umwe muri abo ngabo wagiye mu ntege nkeya, tuzamenye ko ari umupfapfa yakoraga Imana ihagaze ku bitugu bye. Yes. Nubona uwo nguwo yagiye nyine ahanura agakora n'ibyo, akaririmba akora n'ibyo, akaba umudiyakoni akora n'ibyo, akaba umushumba akora n'ibyo ngibyo, urumva? Yego. Jya umenya ngo Imana imuhagaze ku rutugu. Icyakora hari amahirwe yuko yakwihana kandi ikamubabarira. Imana ikamubabarira. Yego. Hari amahirwe. Haracyari amahirwe. Reka mbabwire yuko n'aba bafite imitima mibi, haracyari amahirwe ko Imana yava ku bitugu byabo ikajya mu mitima mwo imbere. Ikibazo gihari muri no minsi gusa, icyo nzi cyo nuko ku mbere y'Imana byose birashoboka, ntabwo twacaho iteka, ariko mufite akadefo mwiyiziho namwe, abantu b'abahanuzi, abantu bitwa abakozi b'Imana.
ntimujya muca bugufi kugira ngo umuhanuzi katumwite Rudomoro nagwa mu ntege nkeya atiye kuza bwete nyamanaguye mu ntege nkeya biragoye aremera kwa neza ntege nkeya ariko ntimushaza ko ntibahugurika none ko mudahugurika mu rwigwa ntimwumve Imana izahera hehe bababara ko kugira ngo Imana ize umanza gutera intambwe imwe igatera 99. Reka banze nkubwire umuntu w'umuhanuzi udaca bugufi muri we nagukosereza singusaba imbabazi nakora icyaha sinsanga umushumba ngo mubwire uko bimeze nihana byanga byakunda inkota y'Uwiteka izamurika kuko mwabo bantu badahugurika ntagumbamo nge ntagumbamo yego abantu badahugurika ntagumbamo si ukwivuga ibyiza ndabazi barahari ariko mwuwo mubare ntagumbamo sibyo yego iyo nkoze ikosa nsaba imbabazi zanjye mfite ndumva nshaka gukosora ibyo bene wacu bangije yaba ari mu rusengero yaba ari kuri mashusho media cyangwa ku bayitubazi ibyo bintu ibyo bene wacu bangije ndumva ndi mu murongo wo kubikosora nubwo ntazabikosora byose ariko ndumva mfite gahunda yo kugerageza urumva uzabishobora nzabigerageza pe uruzihanganira amabuye sibwo bwa mbere n'abanyatewe hano hari amabuye hari n'ishugo reka mbanze nkubwire papa wanjye kuva mu bwana bwanjye umuntu wese afite ibye ubuhamya nzabutanga n'ingaruka urumva n'ubuhamya ndabufite amabuye ndayamenyereye kuva ngifite imyaka 8 ngize imyaka 38 iyi si nta cyiza nayibonyemo mu bantu nabonye mwabeza mbonamwo n'ababi kandi ababi nibo benshi kurusha beza aba babi rero mfite uko mbana nabo nuko nkorana nabo amabuye bazantera yose n'ibihosho bazantera nibashake bazafate n'amapiki niyo bancukurira urumva iki kintu niyemeje iki kivi niyemeje nzacyusa kandi nzacyusa neza mu mahoro wemeye gupfira izina ry'Imana ngiye nemeye gupfira Imana mwiza nkapfira n'umurimo w'Imana yego reka tugushimire wowe duteze amatwi dukomeye tugushimire tukurarikira gukomeza gukurikira ikiganiro cyacu turi kujyana na Etienne ni umukozi w'Imana n'umuhanuzi uterana mu itorero rya ADPR tugize umugisha wo kubana nawe komeza ubane natwe muri iki kiganiro twinjiye mu gice cyacu cya kabiri kiba kivanzemo noneho ubutumwa Imana yamuhaye cyangwa se iri kugenda imuha kugira ngo atambutse igice cya mbere tuganira duhugura n'abantu mu buzima butandukanye twinjiye mu gice cya kabiri rero reka twinjiye mu icyo gice bana natwe reka tumusabe asenga Imana noneho twinjiye mu gice cya kabiri. Mana yacu uri Imana nziza uri Imana ifite imbaraga uri Imana ifite ubutware uri Imana ivuga bikaba wategeka bigakomera twongeye kugushimira muri aka kanya ndetse dusabye umugisha kuba dukurikiye bose baho umugisha uha umugisha abahanuzi bakikumvira uha umugisha abashumba bakikumvira uha umugisha abanyarwanda uha umugisha ubuyobozi bwacu bw'igihugu uha umugisha igihugu cyose muri iki kiganiro cya kabiri ni ukuri unyemerere ukomeze kubana natwe kandi uduhe umugisha mu izina rya Yesu Kristo amen amen amen. Imana igumugisha nanone haleluya umeze neza mavuta tarabode kitaya vayasi Imana ishimwe Yesu araryoha Etienne umeze neza ndashima Gitare ndumva nuzuye umwuka we yego twinjiye mu gice cyacu cya kabiri kirimo ubutumwa ugenda atambutsa ahantu hatandukanye kandi atubwiye yuko uri umuhanuzi mu kanya urugendo no gusoma ubutumwa bwandi buretse gato ndaje ngo uwo mwanya wabwo urahari ndaje nguguhe mbere yuko ariko ngo uwo mwanya n'ubundi turacyari kumwe Etienne
uri mu bantu bagiye bahanura ko bagiye gufunga insengero mu bihano mu bice bitandukanye mu byumba, abantu benshi bakabipinga ati wamuvangirwa we, ibyo rero naba byabishoboka utunyama insengero zizafunga, urangije uravuga ati nyamara uretse no gufunga ari nizo bazasenya. Twaguhamagaye twakuzanye hano uduhaye amakuru neza, ubundi Imana yakubwiye ngo iki kugira ngo abantu babyumve neza, kuko tuba dushaka yuko abantu bagenda bamenya ibihe uko bigenda bikurikirana, bajye ati nimba iki kintu gisohoye turitwara gute, turasenga gute, turabana n'Imana gute. Njyewe nababwiye ko hari insengero 1002 ADPR ifite, cyangwa mwizo nsengero ADPR ifite harimo 1002 bagiye gusenya. Narabihanuye nabihagaraho n'amaguru yanjye. Mu nsengero ADPR ifite mu gihugu bagiye gusenyamo insengero 1002. Ubwo buhanuzi narabuhanuye pe, narabuhanuye. Kabiri ndongera mpanura Izayi, mpanurira Izayi ndamubwira ngo araramuka yongeye gufata abantu b'Imana batarasoza izabukuru agashaka kubajugunya, Imana irambwira ngo mubwire asigeho tazakubeshyera. Tugaruke kuri icyo kintu cy'insengero wahanuye Etienne. Uti insengero 1002 sizo tubwiye, nizo mbabwiye, zitoro rya ADPR ryonyine ubwaryo ryonyine. Nje mise nyine nyibaza kibazo ADPR ifite insengero zingana gute, mbaje 1002 nizisenywa hazasigara zingaye? No kuvuga ngo ntago ndamenya umubare ADPR ifite sindamenya umubare insengero ADPR ifite mu gihugu, ariko ujanishije wasanga mu murenge cyangwa insengero bafite mu murenge zingana n'umudugudu. Insengero za ADPR ifite mu murenge zingana n'umudugudu. Umudugudu gute? Kuvuga ngo hakaba hari insengero nyinshi mu murenge, hakaba hari insengero nyinshi. Nashatse kuvuga ko mwizo nsengero nyinshi muri izo ngizo ziri mu murenge ari nyinshi, urumva bazakuramo insengero hasi hagasigaramo urusengero rwujuje ibisabwa. Nicyo nari nshatse kuvuga. Yego, uyu munsi insengero zitujuje ibisabwa zarafunzwe, ntago ziri gukora muri iyi minsi. Abantu benshi bakavuga ati ni Imana yafunze insengero, ntago ari leta, ntago ari RGB nkuko byagiye bitangazwa, ahubwo ni Imana yakoreyemo ikazisenya kubw'ibyaha bya benshi by'abashumba by'abakristo biri gukorerwa mu nsengero. Iki kintu nawe kirebye nk'umuntu uri mu bantu bagiye babihanura, ese koko ni ibyaha? Ese koko insengero zafunzwe ko ari nyinshi, abanyezo bose bakoze ibyaha? Reka mbanze nkubwire mukozi w'Imana, icyatumye izi nsengero zifungwa, urumva, icyatumye izi nsengero zifungwa nuko si ibyaha, ntago ari ibyaha, ahubwo ni amanyanga byari bizirimo. Ni amanyanga y'abayoboye izi nsengero bari bafite. Aba bari bafite insengero baziyoboye, hakorerwagamo amanyanga menshi. Ikindi ugasanga ubundi inzu y'Imana, reka nkubwire, inzu y'Imana yakabaye ikeye, imeze neza, ifite amakaro, ifite pariseri, mbega ari inzu isobanutse. Ntageranye nka ya yindi Uwiteka Salomo yubakiye Uwiteka, sibyo? Abantu rero nibakore inzu y'Imana bayigire nka ya yindi, nibura wenda ntibageza ku yo Salomo yubakiye Imana, ariko nibagerageza aho kugira byinshi bidafite aho bishingiye, babigabanye bagira ibintu bisobanutse ku buryo Imana ireba ikavuga ati pe, iyi nzu yanjye nanjye reka nyibemo, ni nziza. Ese ntago umurimbuzi ashobora kuza akarimbura abakiranutsi nabo bakagenderamo? Oya,
ikimenyetso cy'Uwiteka kiri ku bakiranutsi. iyo imvura iguye kwigwira ababi n'abeza. Imvura se ibyo ni ibyo mu isi hano, sibyo? Imvura igwa ni Imana ivubira ababi n'abeza. Yego. Ni ukuvuga ngo umuntu Imana yaremye muri bariya babi byanga byakunda harimo abakiranutsi bakirimo, nubwo bataraba abakiranutsi ariko niho n'umukiranutsi yavuye. Impamvu ndi bivuze ngo kuvuga umuntu w'Imana aracyahari rero, niyo mpamvu igusha tuze mu nsengero zingana gutya bafunze, nimba bose koko bari abanyabyaha byaba ari ishyano, ryaba ari akaga. Ariko ndi kwibaza, ese ntibashobora kuba barafunze urusengero urushumbye atari umunyabyaha, ariko wenda akaba afitemo Yona wanze kumva, Yona agateza umuraba nk'uko Yona tuzi yateje umuraba mu nkuge, abantu bagahomba ibyabo bitewe n'umuntu umwe. Koza turayishyira ku bashumba, wenda abashumba reka tubyemeye ko hari abakoze ibyaha, ariko ntitubashyiremo bose. Njye nuko mbyumva, uri bumbwire nk'umuntu uvugana nayo, cyangwa se bakazira Yona umwe bigatuma abakiranutsi bose bagenderamo. Urakoze cyane. Ntago izi nsengero zafunzwe na RGB, urumva? Izi nsengero zafunzwe n'Imana, urabyumva neza? Izi nsengero zafunzwe n'Imana. Ubundi aka ni akanya Imana ibahaye ko kugira ngo bitekerezeho, urumva? Bikosore mu mitekerereze yabo. Aka ni akanya Imana ibahaye ngo bitekerezeho abayobozi b'amadini. Yego. Ni ukuvuga ngo umwuka w'Imana wamanukiye muri RGB, insengero zirafungwa. Nubwo benshi mu byitira RGB, ariko ni Imana yamanukiye muri bo irazifunga kugira ngo babanze bitekerezeho, bashyire ibintu ku murongo, inzu y'Imana ireke kuba igurishirizwa cyangwa umusaka. Yikosora aho. Uti none hanyuma yo kuzifunga, Imana igiye kongera ibanyuremo izindi zisengwa. Ni ukuvuga ngo n'ibitaraza bigiye kuza. Insengero zindi zose hari izigiye kuvaho, izindi zigasigara zikora zujuje ibisabwa, za zindi zidafite parikingi. Narabihanuye, zimwe zidafite parikingi, zimwe zidafite imirinda nkuba, za zindi zimeze nk'inzu y'umuturage. Izo nsengero ntago zikenewe, ntago zizibukwa. Imana izisibye ku ikarita. Ubwo buhanuzi narabuhanuye, nzongera mbusubiremo. Zigiye gusibwa ku ikarita. Iyo baza gufata umwanya abayobozi b'amadini bakubaka ikintu kimwe bakagishyiraho imbaraga, bari kucyubaka kikagira agaciro, icyo kintu nta n'umuntu wakugitunga urutoki. Ariko bo bashatse kubaka byinshi, bashaka byinshi. Rero ushaka byinshi na duke wari ufite ukatubura. Etienne uri umukristo mu itorero rya ADPR mu Rwanda, rishumbye n'umushumba Revera Ndayizeye Isaie. Uyu munsi mu gufunga insengero nyinshi bafunze n'iz'itorero ryanyu rya ADPR. Urakumva muri kano kanya tugendeye ku mushumba wawe, aravuga ko uri kubishima hejuru. Amakuru dufite nuko naho usengera ubwaho hafunze. Reka mbanze nkubwire, ndabizi amabuye yo giye kuyaterwa, nitwe umupagani nyine, nitwe nk'umuntu udakunze idini, sibyo? Ariko njye nkunda idini. Urankurikiye neza? N'unkurikiranye wese yumve ko nkunda idini. Nkunda idini rya ADPR, ndarikunda. Si ukubishima hejuru, ahubwo Imana yarambiwe ibintu by'akavuyo. Nkaba naboneraho no kubwira abanyarwanda, ibintu by'akavuyo mureke kubibamo. Ushatse kuvuga iki? Nshatse kuvuga ngo ibintu by'akavuyo babyihoreye kubibamo. Ushatse kuvuga ko ADPR iri mu kavuyo? Wese ntubibona? Uko mu kanya baragutera amabuye tisha, ati wibasi hari umushumba umwe ntashaka kuvuga izina, gikunda avuga ati sha turi gutema igiti ucicayeho. Reka nkubwire, njyewe si ukubishima hejuru,
njye najya mbatangarize ngo bareke ibintu by'akavuyo muri iyi minsi ndimo ndakunda leta yacu cyane, noneho birenze uko nayikundaga. iyo Imana irimo irayicamo no kuvuga ntago bagikeneye ibintu by'akavuyo mu gihugu cyacu. Niyo mpamvu nanjye mbwiye abanyarwanda tuba abasirimu mu buryo bw'umwuka, dusirimuke, sibyo? Ibintu birimo akavuyo ngo ejo umuntu ngo Gisozi ibiki ngo sabone purufungu tujye no mu bindi, no mu gihe tutararangiza ibindi tujye no mu bindi. N'ibyo twayatangiye ntibabikore. Ibyo bintu nta kavuyo, leta ntibishaka, n'Imana ntibikunda. Urumva neza? Rero ibintu by'akavuyo banyarwanda tubireke. Bakristo bo mu itorero rya ADEPR no mu yandi madini, ibintu by'akavuyo tubyihoreye, tugende mu gisirimu. Yego, kuko Imana ikunda abasirimu. Yego. Uyu munsi madamu Osita Kayitesi, Dr. Osita Kayitesi waruhagarariye RGB, ari we waruhagaze, ubwo ndabyita ko yarahagaze mu kiho cy'Imana, ari wo Imana yakoresheje kugira ngo zino nsengero zifungwe. Uyu munsi ntago akiriho, bamusimbuje. Ariko kandi mu minsi yashize abakristo abayoboke b'itoro rya ADEPR mwagiye mugaragara musakuza cyane, muvuga ngo nyamara ngo uyu mudamu Osita Kayitesi ashyizeho Izayi mu buryo butemewe n'amategeko, ntago tumwemera Izayi, aje kutwicira itorero ryacu, ibibazo byose dufite. Na n'uyu munsi muri gusakuza muti kuba bafunze insengero turabishyira kuri bano bantu babiri. Reka ntanga urugero. No mudamu Kayitesi yagiye gushyiraho Izayi, ibyari bimazeho iminsi byari bimeze gute? Ni urugero ntanze, sinshatse kuvuga abantu mu mazina, ariko birazwi. Mbere y'uko Izayi ajyaho ngo ayobore itorero rya ADEPR, ibyari byarabanje ntimubizi? Ndababaza. Ahubwo no mudamu ayobowe n'umwuka w'Imana 100%, sibyo? Kandi n'abandi bavuze ngo urabona noneho ngo yagiye ngo mu rugo ngo Imana ngira muhanye ngo bafunze ngo amatorero ngo kubera we ngo Imana ngira. Umva nkubwire, ntago uriya mudamu yavuye mu mirimo yiwe, ahubwo bamushyize mu yindi mirimo. Mu kanya Perezida wa Repubulika amaze kubivugaho, avuze yuko nta muntu wirukanwe mu mirimo ye, sibyo? Bashyizwe mu yindi mirimo, bashyizwe mu yindi mirimo, kandi iyo mirimo bagiyemo izagaragara mu gihe kiri imbere, nuko Perezida wa Repubulika mu kanya amaze kubivuga. Ubwo rero abantu muvuga ngo Imana ngira muhanye, umuntu Imana yatumye muri ADEPR ikajya ku murongo, no mu madini hose bakajya ku murongo, abanyamasengesho bakajya ku murongo. Hari ubwo ngubwo uwo muntu Imana ahubwo mujye mumukomera amashyi, muri make n'amaturo mujye muyamuha. Ahubwo muri make umushumba wanyu binabaye byiza n'amaturo twasunika twakanda akanyenyeri. Muri make umushumba wanyu uremera ko ibyo ari gukora nta kibazo bitwaye. Abavuga ko ari kwica itorero ntago ari byo, ntago ari byo. Osita tumuveho, Osita tumuveho. Uriya mushumba Izayi ibintu harimo nyine ubwo arimo araresukura, kuko twebwe mu kanya tubwiye hari ikintu uvuze mu butumwa watanze, turabugarukaho. Ntago mba ndakubwibuka. Aravuze ngo ijambo ryamba bamubwiye Imana ahubwo ngo nareke kwirukana abantu abasaza, kandi harabo yirukanye, sibyo? Kandi ntago byabanejeje, ahubwo nta nubwo ari abasaza, kuko nta musaza wasigayemo. Ahubwo we hari umugambi, narabihanuye nabivuzeho, hari umugambi yari afite, Satani amugendereye yaragiye kumuvangira, agafata abandi bantu akabirukana bataruzuza n'imyaka y'izabukuru. Imana niho yamubwiye ngo asigeho, areka abantu b'Imana bakomeza umurimo wayo. Nabikora azahura n'ibibazo. Izayi azahura n'ibibazo nuramuka wongeye gufata abantu ukabirukana. Mushobora kuvuga ngo none se izi nsengero zizasenwa, bazajya he nyine? Bazajya hehe? Bajye bicara hariya, kuko ijambo ry'Imana ntirisaza, sibyo? Ubwo kandi umuntu utarakoze ikofi cyangwa ngo agure isambu, abo mu cyaro bo bazahenga.
n'abo mu mujyi nyine ubwo bazacuruza nta kundi, ariko yo kubirukana bazajya bajya mu mirimo yabo, baza bakora umurimo bakorera Imana, kuko ntago bazarwanira amafaranga. yego. Aha, abo bashumba bagiye gusenyera insengero nibaze bajye mu murimo, ko tugiye gukomeza tukorora ikibi kandi kuvuga yuko bakoze ibyaha bamwe muri bo, nibagumye mu murimo kandi bavuze ko bamwe muri bo bakoze ibyaha, ariko kitumye Imana ibikora ibyo ngibyo akabasubiza mu nshingano zawe, yumva Imana kandi azakomeje gukora ikibi. Navuze ngo muri bamwe bakoze ibyaha bazajya guhinga, sibyo? Abo mu cyaro bazahinga, urumva? Ab'i Kigali ubwo bazajya gucuruza utubari, ubwo ibyo ni akazi kabo ntibindeba, ariko abandi atabonaho amakosa bakoreye Imana, kuko ababazi ntazigere abakoraho, azaramuka abakozeho azahura n'ibibazo. Ndumva bitoroshye, Ntabwo byoroshye, bagiye guhinga. Arabambwiye ngo cyakora umuntu wa mbere unyuze hano bivuze, harabambwiye ngo n'abagiye kujya kuragira, aya bagiye guhinga kubera yuko umuntu utariteganyirije pe. Abakirisitu nabo bamaze gukanguka, bagiye kujya bakora ibintu bikeya bishoboka kandi bifitiye umumaro itorero. utarakuye mayesi. Hari abantu bagira imibare nyine, bagira imibare iri hasi. Magingo ubu ngubu hari abantu bashobora guhembwa ibihumbi nka 500, sibyo? Wanamubaza ibihumbi 5 akaba atabikwereka kandi amaze imyaka myinshi ahembwa ibihumbi 500. Abo bantu rero leta y'u Rwanda nayo batizigamira nyine, nibabwira ngo bajye bizigamira. Abantu batizigamira bose bafite ibibazo. Yego. N'abantu mw'iri torero b'abapasitori cyangwa b'abashumba n'abarimu, kuko nabo barahembwa batizigamiye. Wahe. Yego. Mwene data Etienne, turi mu kiganiro cyacu cya kano kanya. Uyu munsi insengero zirafunze, ariko none tugende ku bugingo bw'abakristo muri no minsi. Mu minsi yashize haje ikibazo cya COVID-19, insengero nabwo zirafungwa, ariko twari tubonye ko insengero zifungwa, gusa tuzi ko byabaho, ariko tubona ubuzima bwo mu nsengero burahagaze, zirafungwa. Ariko hadaceka bitubona bamwe basubiye mu kabari, tubona abandi basubiye gutega indangamirwa, basura kuba indangamirwa, reka mvuge mu Kinyarwanda se oya ntushaka kujya uvuga wa mugani. Abandi bashobora kujya, abandi bajya gushaka indangamirwa barazicyura, abandi bacyura bagira abagore 2 mu minota mike. Uyu munsi insengero zafunzwe, bamwe batangiye. Nihe nama n'uhe butumwa uragenera abakristo cyane cyane abari mu nsengero zifunzwe, bitware bate, bakizwe bate? Ngewe abantu bankurikiye muri aka kanya, abantu cyangwa badukurikiye muri aka kanya, inama nabaha, inama naha aba bantu ni ko umuntu agomba gukora icyiza kimurimo. Urumva? Icyiza kimurimo. Icyiza kimurimo agikomeza gikore, ari mu nzu y'Imana, ari mu buzima busanzwe bwo hanze mu muryango, akore ikintu cyiza. Urumva? Ndabwira abakristo, urankurikiye neza, ndetse n'aba ngaba batuvuyemo muri covid bagacyuriza ndangamirwa wa mugani. Urumva? Abandi bakajya kunywa za mitsingi, abandi bakajya gushinga utubari. Aba ni babandi n'ubundi twahereyeho mu ijambo ry'Imana ngo nzahagarara ku bitugu by'abapfapfa nindangiza ndanguruye mbwira ubwoko bwanjye. Manda yabo rero yari irangiye ko Imana iva ku bitugu byabo. Imana yavuye ku bitugu byabo irigendera, nabo bajya mu byabo. Aba rero tubihorere, gusa nabo two kubatera amabuye iki gice byanga byakunda, hari abo Imana izagarura kandi bagarure nabi. Izabagarura nabi, ahubwo bamwe ibagarure nta n'amaguru bafite. Ubutumwa agenda bano bantu bagiye gusubira mu kabari, no bagiye gusubira mu kabari nuwe kandi barabakristo. Aba bantu bagiye gusubira hariya twavuye. Hari ijambo nasomye muri Bibiliya rivuga ngo
ni mu buryo bwa gikristo nibwo ngiye kuvugamo kuko ni muri bibiliya riri rivuga ngo umuntu usubiye inyuma yewe akava mu nzu y'Imana akagwa agasubira mu busambanyi agasubira mu kabari ngo ni nk'imbwa ibisubiye he kubirutse urumva rero inama nagira aba bantu bashaka gusubira hariya cyangwa bashobora gusubira hariya garukira aho ngaho garukira aho ngaho garukira aho ngaho garukira aho ngaho uzi ukorera Imana izaguhemba. Nuhe butumwa noneho uragenera abashumba bafite amaturo muri no minsi bafunze bo bitware bate mu gushaka ibyangombwa muri kubafasha mute nk'abakristo kugira ngo iyo misanzu kiboneke amapava aboneke zo sonde proof ziboneke munini muri ubundi mbere yo kukubaza icyo inyama bagira muri kubafasha iki kugira ngo iyo mirimo ikorwe muri iyi minsi cyangwa abatereranye pe ariko muri iyi minsi ntago ibyo bintu ntago bindimo dore impamvu bitandimo sibyo nawe wonjyanye hano urumva dore impamvu bitandimo ADPR ano Kacyiru urusengero rwaho ejo bundi bararugurishe narabibabwiye bararugurishije bararubaze ubu nta rugihari hano ni ADPR Meridie urubuga rwa Meridie kwa bakaremero hazi ruhere Meridie rwegeranye n'urw'abadive yego aha Meridie ntazi gihari zombi ari urw'abadive ari n'urwa rundi rwa ADPR Meridie nyine nta rusengero rugihari kandi mfite amakuru ko babahaye amafaranga arenga miliyoni 90 bakafasha ayo mafaranga barugurishijemo urumva bakafata amafaranga bakayagabanya ku maparuwasi bameze bazari wenda bagiye kurwimurira handi bagiye gushaka kandi bagura ikibanza heheze mu gihugu cy'u Rwanda se n'ibirimo byinshi bavuga bati izihari nizo ngizo zirahagije n'izindi zitujije ibisabwa zigiye kuvaho guteze niyo mpamvu yewe rero muri iyi minsi rwose mwabashumba mwe mutubabarire cyane twarakoze abakristo twarakoze amakorari yarakoze nyo gukomeza kutugora pe no gukomeza kutugora mu byigeho mufate kwibabitse mufate ku mafaranga mwagurishije rura rusengero ndavuga iwacu ADPR Meridie ubwo izo ntazo nizo nyinshi ndetse n'ibi bibanza n'ibi bibanza bagiye gukuraho ziriya zimeze nk'inzu bagurishe baze bubaka ibintu bifite ireme bifite gahunda ni nama nabahaga mugurishe biriya bibanza urumva byo mu majyaruguru na hehe turiya dutoya mutugurishe muze mwubaka izi nsengero nini zihame mwubaka ibintu bihamye bizatinda muzakomeza kutugora kugeza he reka tugushimire ariko hari ijambo rigiye gusoma reka dusome mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli igice cya 37 umurongo wa mbere haravuga ngo ukuboko k'Uwiteka kwangezeho ansohora ndi mu mwuka aramanura angeza mu kibaya cyari kirimo amagufa menshi anzengurukana aho yari akikije hose maze mbona ari menshi cyane muri icyo kibaya kandi yarumye rwose maze arambaza ati mwana w'umuntu mbese aya magufa yabasha gusubira kubaho ndamusubiza nti mwami Uwiteka ni wowe ubizi arongera arambwira ati hanurira aya magufa maze uyabwire uti yemwe mwa magufa yumye mwe nimwumve ijambo ry'Uwiteka uku niko umwami Uwiteka abwira aya magufa dore ngiye kubashyiramo umwuka ngo mubeho mwakire neza ijambo ry'Imana ngewe nagira ngo ntangarize abahanuzi bari barabaye nk'amagufa yumye ndetse ntangarize n'abashumba
bari barabaye nk'amagufa yumye. Ndetse mbwire n'abadiyakoni, mbwire n'abakristo, mwari mwarabaye nk'amagufa yumye. Ariko Uwiteka mwumva ukuntu avuganye namwe, yemwe mwa magufa yumye mwe, dore Uwiteka arongeye abatekerejeho. Imana igiye kubasubizamo umwuka ngo mwongere mubeho. Haleluya. Uwiteka avuganye nawe, tarabone kitayavasiri, avuganye nawe ngo dore arongeye yagushyizemo umwuka, arongeye yaguteyeho umubiri wari warananutse mu buryo bw'umubiri, ariko Uwiteka arongeye arakubyibuhishije mu buryo bw'umubiri ndetse no mu mwuka. Akira kubyibuha. Munyarwanda ukurikiranye aka kanya, akira kubyibuha mu buryo bw'umwuka ndetse no mu buryo bw'umubiri. Akira kubyibuha mu izina rya Yesu. Imana ibaha umugisha, kandi Imana ikomeze kubashyigikira, ikomeze kubaha ibihe byiza, ububyutse, ibagirire neza. Reka tugushimire Etienne ku kigano cyiza uduhaye. Reka natwe tuvuge ngo Imana y'amahoro iguhe umugisha, kandi Imana ikomeze ikwagure ugiva mu bwiza ujya mu bundi. Nshuti muvandimwe ruduteze amatwi muri kano kanya, ikiganiro cyacu tugisubikiye ahangaha. Ariko mbere uko dusubika, reka dusabe Etienne, birashoboka yuko wakwifuza yuko muvugana bitewe n'impamvu runaka. Reka tumusabe atanga nimero ya telefone, namara gutanga nimero ya telefone ubundi asengere abantu b'Imana. Ni karibu. Reka ntange nimero nyine abantu bajya banshakiraho, dusengane mu byifuzo. Ufite karande, amahembe, yewe nukibyubakiye iwe, yampamagara nkaza nkabirimbura mu izina ry'Umwami wacu Yesu, kuko ubwo butware ndabufite, niko nahamagawe. Rero nimero yanjye ni 07805048 reka nyisubiremo, ni 07805048 nimero yanjye ni iyo ngiyo wanshakiraho. Dusengera Imana. Sabiye umugisha badukurikiye bose muri aka kanya, baho umugisha, kandi ubutumwa butambutse bugere ku mpera z'isi, muri Aziya ndetse no muri Afurika no mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Uhe umugisha igihugu cyacu cy'u Rwanda, uhe umugisha perezida wacu Paul Kagame, uhe umugisha inzego zose bafatanyije kuyobora abanyarwanda. Uduhe umugisha natwe twese, uduhe kuyoboka, kandi uduhe gukora ibiduteza imbere mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Igihugu cyacu kigira ibigega cyeze, ku buryo n'ibindi bihugu byose bizaza biza kutwaka ibyo kurya. Turagushimiye Mwami Imana ko wabanye natwe, kandi ngushimiye ko utanze umugisha muri iki gihugu, ngushimiye ko utanze umugisha mu bwoko bwawe budukurikiranye muri aka kanya, mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Reka tugushimire we waduteze amatwi muri kano kanya, ikiganiro cyacu tugisubikiye ahangaha. Ariko kandi mbibutse yuko ahana nicaye ari muri Alarome Business Center iherereye i Kagugu, aho tubafitiye serivisi zitandukanye. Tubafitiye amasare meza y'ubukwe wakikoreramo ubukwe, ndetse dufite abageni bambarira naho watwikurura umugeni wawe. Cyo dufite jaride nziza wakoreramo ubukwe kandi ihagije. Cyo dufite parking nziza irimo umutekano, aho utazagira ikibazo cyawe ngo batwaye imodoka yawe cyangwa se bakwibiye amapine n'ibindi byose bayangije. Umutekano hano ruzuye. Ku bantu bakeneye ama office akodeshwa, twatekereje mbibabwira mutugane, tubahe ama office aho wabuze gukora inama, tugane ukore inama yawe, kandi dufite wifi nziza cyane. Amacumbi wakibuza aho urara, Imana yanjye, n'amacumbi turafite, kandi byose ni ku biciro byiza. Mukira n'umwami, tugane tugufashe. Nuko iby'umubiri birahari ndetse n'iby'umwuka byose. Ciao ciao, naho ubutaha.